abari mu gitondo babwira ati mwaramutse, abari nimugoroba babwira ngo mwiriwe neza. Icyubahiro kibi cy'Imana. Dushima Imana iduha n'umwanya wo kongera kugira ngo twongere tunezerwe ijambo ry'Imana, twongere duhugurane, twongere dutyazanye. Amazina ni ayandi, ni Ngoga Alexis, ku bari basanzwe bayazi n'abatari basanzwe bayazi nayo ngayo, n'abari basanzwe bayazi nayo ntarahinduka. Uyu munsi nifuje ko tuganira kuri iri jambo rivuga ngo ikidutera gukora ibyo dukora, cyangwa motivation, cyangwa ibitumotiva gukora ibyo dukora, kuko akenshi ibiteye ubwoba si ibyo dukora, ahubwo impamvu yihishe inyuma y'ibyo dukora n'ibifite agaciro. So reka dufate n'umwanya muto dusenge kugira ngo tuze kwinjirana mu ijambo ry'Imana, tubasha guhana ibitekerezo, tubasha guhugurana. Ndabizi ko icyo umwami yifuje ku uyu munsi tubona aricyo tuza kubona, icyo yifuje ku uyu munsi twunguka aricyo tuza kunguka. Data wa twese uri mu ijuru, icyubahiro kibi cyawe, turagushimye kubw'urukundo wakunze umwana w'umuntu, rwatumye usiga ubwiza bwawe ukaza mu isi kugira ngo wambare akamero k'umwana w'umuntu. Nta yindi mpamvu yakuzanye kwari ugushaka ubugingo bwanjye, kwari ukunkura mu bubata bw'ibyaha, kwari ukumpindurira amateka njye wari ikivumwe kugira ngo nitwe umwana wawe. Icyubahiro kibi cyawe kubw'urwo rukundo ruhebuje. Maze kumenya ko wankunze Mwami Imana, nanjye byanteye kugukunda. Niyo mpamvu Mwami Imana ndi imbere yawe kandi nifuza kubeshwaho n'ijambo ryawe. Tugiye kwinjira muri uno mwanya Mwami Imana, reka Mwami Imana uze kutuganiriza. Reka Mwami Imana icyo wifuza Mwami Imana ko tumenya mu gihe gisa nk'iki ngiki aricyo tubasha kumenya mu mwanya usa nk'uyu nguyu. Ngwino ubane natwe, gukomera no gushyirwa hejuru y'ibyawe none n'iteka ryose. Amen. Turaza gufatikanya gusoma mu gitabo cy'Abakorinto ba kabiri, igice ni cya 5. Turaza gusoma imirongo nk'itatu, ahasigaye tuze gusangira ibitekerezo namwe. Nifuza ko abasha kugirwa amahirwe yo kumvira ijambo, muraza kwandika muri comment, namwe mudufashe kudusangiza ibitekerezo, kubera yuko ni nako umuririmbyi yaririmbye avuga ngo uzane iyawe ngo nanjye nzane iyanjye, ngo dufatikanye kubaka ubwami bw'Imana. Sinzi gusoma cyane, muraza kwihanganira imisomere yanjye, ariko namwe muze gufata Bibiliya yanyu cyangwa Bibiliya yawe aho uri. Ni Abakorinto ba kabiri igice cya 5, turaza gusoma umurongo wa 13, nidushake dusoreze ku murongo wa 15. Ijambo ry'Imana ku murongo wa 15 haranditse ngo kandi yapfiriye bose kugira ngo abariho be gukomeza kubaho ku bwabo, ahubwo babeho kubw'uwo wabapfiriye akanabazukira. Nicyo gituma uhereye none tutazagira uwo dutekereza dukurikije amasekuruza, nubwo ariko twatekerezaga Kristo, ariko none ntitukimutekereza dutyo. Ariko dushaka twahera hejuru gatoya, niho nifuje ko tuza kuganira. Duhereye kuri 13 haravuga ngo niba dusaze kubw'Imana, kandi niba tudasaze ni kubwanyu kugira ngo tubafashe. Urukundo rwa Kristo ruraduhata, kuko twemejwe yuko nk'uko umwe yapfiriye bose, ariko bose bapfuye, kandi yapfiriye bose kugira ngo abariho be gukomeza kubaho ku bwabo, ahubwo babeho kubw'uwo wabapfiriye akanabazukira. Amen. Nashaka cyane cyane ko tuganira ahangaha duhereye ku murongo wa 13 tugasoreza ku murongo wa 15. Iryo ni ijambo ry'Imana, kandi biri tubwira yuko ntacyo dushobora kongera ku ijambo ry'Imana cyangwa ngo tugikureho. Ibindi ni ibitekerezo tugiye gusangira, uko mbyumva, uko nabihawe, nawe uraza kutubwira uko wabihawe. Nakomeje gutekereza kubwira ijambo rivuga motivation, cyangwa ikidutera gukora ibyo dukora. Ubushize mu nyigisho z'ubushize ubwo twaganiraga twabikozeho,
ariko naje gusanga ni ijambo rinini kandi rikubiyemo umugisha w'ibyo dukora. Hari abantu bakora ibintu byiza ariko bafite impamvu ibibatera itari nziza, cyangwa twavuga yuko hari abantu bakora ibintu bigaragara neza ariko mu by'ukuri impamvu iri inyuma y'ibyo bakora ari mbi cyane iteye ubwoba. Niyo mpamvu uzasanga abantu bakomerekera mu nzu y'Imana kandi ariho bari bakwiriye gukirira ibikomere. Niyo mpamvu abantu uzasanga bakomerekera mu murimo w'Imana, nko mu buririmbyi cyangwa mu budiyakoni cyangwa mumwe mu mirimo igize inzu y'Imana, ugasanga barahakomerekera ariko mu by'ukuri ariho bari bakwiye gukirira. Niyo mpamvu usanga uyu munsi abantu bagendana ibikomere batewe n'abitwa ngo ni abakozi b'Imana cyangwa bafite amatitire twita ngo ni abakozi b'Imana, usibye ko twese turi abakozi b'Imana abemeye Kristo ko yapfuye akazuka ku bwabo, ngaho ngabo yabahaye ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana. Ntituri abakozi b'Imana cyane nk'uko turi fieri yo kwitwa abana b'Imana, ariko mu matitire yo mu isi hari abo twumva ngo babaye intumwa, aribo bita ba apotre, ba bishop, ba pasiteri. Hari abantu benshi bagendana ibikomere by'abo babyeyi bo mu mwuka babateye, nyamara aribo bari bakwiye kuzaza babakiza. Nuko birashoboka ko bitwa ba apotre cyangwa bitwa ba bishop, bitwa ba pasiteri, bitwa ba perezida wa korali, ariko impamvu yabateye gukora uwo murimo ntago ari urukundo rwa Kristo. Niyo mpamvu nifuje ko dusangira rino jambo kugira ngo cyane cyane twite ku mpamvu idutera kubyukora ibyo dukora kuruta cyane ku bwiza bw'umurimo dukora. Aha mu ijambo twasomye ngo niba dusaze ngo dusaze ku bwa Kristo, ngo kandi ngo niba dusaze ku bwa Kristo ni ku bwanyu kugira ngo tubagirire umumaro. Bene data, birashoboka ko uyu munsi ushobora kuvunika ukora icyo wita umurimo w'Imana ariko nta ngororano ufite mu bwami bw'Imana, kuko impamvu igutera gukora icyo wita umurimo w'Imana ntago ari urukundo ukunda Imana, ahubwo ni ikindi kitari urukundo ukunda Imana. Birashoboka ko bakubwiye kubizi, birashoboka ko wakuze mu muryango wanyu ubona babikora, birashoboka ko wakuze ababyeyi bawe babigukundisha, ukabikora kubera ko ababyeyi bawe babigukundishije, ukabikora kubera yuko bakubwiye ko ubishoboye, ariko impamvu yaguteye nyakuri kubikora atari urukundo ukunda Kristo. Nashakaga ngo wongere ufate umwanya, wongere utekereze ku mpamvu igutera gukora ibyo ukora. Wongere utekereze ku mpamvu igutera mu kujya mu masengesho y'iminsi 40. Wongere utekereze ku mpamvu igutera kujya mu masengesho y'iminsi 3. Wongere wibaze impamvu igutera kumva waba umukozi w'Imana, kumva wasavinga intama z'Imana. Niyo mpamvu Kristo, sinibuka neza mu gitabo, ariko ngo haraho Kristo ngo tuzagenda tukajya imbere tukavuga ngo mwami mwami, ngo twaragukoreye, mwami mwami twavuze ijambo mu izina ryawe, mwami mwami twabwiye abantu kugira neza, abantu barakizwa barahindukira, mwami mwami twasengeye abarwayi barakira, twazuye abapfuye. Kristo ababwire ngo nimugende, ngo sinigeze kubamenya. Bishatse kuvuga yuko nubwo babikoze ariko ntibabikoze kugira ngo Kristo ahabwe icyubahiro, ntibabikoze kubw'urukundo bakunda Imana. Rero bene data, mureke tureke kuzibaza icyo kibazo kuri uwo munsi, mureke tuve muri bamwe bazakira icyo gisubizo bazahabwa n'Imana babwira ati nimugende sinigeze mbamenya. Tugiye no mu buzima busanzwe, burya nuzajya wumva ngo igihugu cyahaye ikindi inkunga, ni byiza, ariko haba hari amasezerano, haba hari icyatumye igihugu runaka gifata ubushobozi bwacyo bwaturutse mu misoro y'abaturage bacyo, ubwo bushobozi bakabuhereza ikindi gihugu. Ni ku bwa kondisiyo. Turabaha iki? Kubw'impamvu izi n'izi ngizi. Niba mwemera kuzakora iki tubabwiye, turabaha iki ngiki. Nta gihugu gishobora gusoresha abaturage bacyo
ngo nikirangiza kijye gufasha abaturage b'ikindi gihugu nta mpamvu iherekeje iyo nkunga. Ni nayo mpamvu bashiki bacu mukwiye kujya mwitonda cyane. Umutipe akaguha laptop, ariko mu by'ukuri igifite agaciro cyane si laptop aguhaye, ahubwo igifite agaciro cyane ni impamvu yihishe inyuma yo kuguha laptop. Kubera ko urishimiye laptop, ariko we ari kureba impamvu yagumuteye kuguha laptop. Afite barumuna be, afite bakuru be, afite abo mu miryango, afite ababyeyi badafite ayo laptop aguhereza uyu munsi. Ariko hari impamvu, hari icyo ashaka kugeraho, hari impamvu y'umutera. Iyo utabaye umunyabwenge ngo wibaze impamvu yaguteye cyangwa yamuteye kuguha iyo laptop, yamuteye kuguha iyo iPhone, yamuteye kugusinyira iyo sheke, hari urwego utarageramo. Ariko nubitekereza ukibuka ko utari mushiki we, ukibuka ko utari mubyara we, ukibuka ko mudasangiye isano, ukibuka ko mudasangiye urugendo, bizaguha umwanya wo kwitekereza avuga ati why, kubera iki ngewe, kubera iki yabinkoreye. Niyo mpamvu rero bene data, mu byo dukora byose, muho tugana hose, twite ku mpamvu idutera gukora ibyo dukora. Hari n'umwigishwa wigeze kubaza Yesu, aramubwira ati Kristo, ko twagukurikiye tugasiga abacu, tugasiga ababyeyi, tugasiga imirimo, niki tuzagukuraho? Hari abantu dukora imirimo, hari abantu turi muri uru rugendo, ariko tutazi impamvu turi muri uru rugendo. Ariko Pawulo wagiye kubivuga aravuga ngo byose ngo yabihinduye igihombo, byose byamuhindukiye igihombo ngo kubwo gukurikira Kristo. Impamvu Pawulo yatumye asiga byose ni kubw'urukundo yakundaga Kristo. Shadrake hari intumwa Shadrake na Meshaki na Bedenego babajugunye mu itanura ry'umuriro, barababwira ngo mwihakane iyo mana yanyu. Baravuga ngo nubwo iyo mana itadukiza, twe turi tayari gupfa. Nubwo iyo mana itadukiza, nubwo uwo twizeye atadutabara, turi tayari gupfa kubw'uwo ngo twamenye. Bari baramaramaje, bari bazi icyo bakurikiye, bari bafite impamvu ibatera gukora ibyo bakora. Bene data, ntago byari byoroshye kuguha amahirwe uri mu itanura ry'umuriro, bakaguha amahirwe bakavuga ngo hindura impamvu igutera kuvuga uwo mwami. Ariko icyerekana ko bari baramaramaje, bari bafite ikibatera, bari bafite umwuka ukomeye ubatera gukunda iyo mana, nuko bavuze ngo nubwo iyo mana twizeye itadukiza, twe turi tayari gutanga ubuzima bwacu. Abo ni bamwe mu bagabo bari bafite impamvu yo gukurikira Imana, bari bafite impamvu yo kuyikorera, ni kubw'urukundo bakundaga iyo mana. So rero bene data, igiteye ubwoba ntago ari byo dukora, ahubwo ni impamvu idutera gukora ibyo dukora. Iryo jambo niryo nifuje ko tuganira muri uno munsi. Abaririmbyi turaririmba, ariko impamvu idutera kuririmba iratandukanye. Ababwiriza butumwa barabwiriza, ariko impamvu ibatera kubwiriza ubwo butumwa iratandukanye. Dufite imyemerere itandukanye muri uru rugendo turimo. Hari nk'abantu badasiba isabato ngo kugira ngo perezida wa korari ngo atabona yuko yasibye isabato inshuro ebyiri. Ubwo ni abasenga ku wa gatandatu, abajya guterana ku cyumweru. Hari abaza guterana kubera ko bazwi nk'inyangamugayo mu rusengero, kubera ko bazwi mu rusengero, bakavuga ngo reka tujyeyo kugira ngo pasiteri atambaza impamvu ntaje gusenga. Ariko ntago ari kubw'urukundo akunda amateraniro, ntago ari kubw'urukundo akunda Imana. Niyo mpamvu bamwe na bamwe, cyangwa bamwe muri twe, cyangwa twebwe, ngo iyo dukoze ibintu ngo kugira ngo abantu baturebe, ngo akenshi ingororano zacu tuba tumaze kuzihabwa. Ariko iyo dukoze ibintu kubw'urukundo dukunda Kristo, dutegereje ingororano ubwo Kristo azaza gutwara be. Abaririmbyi tureke kujya kurepeta, tureke kujya gusavinga ibibohora imitima y'abantu
kubw'igitsure cya ba kanaka, kubw'igitsure cya perezida, kubw'igitsure cya pasiteri, kubw'igitsure cy'ababyeyi, kubera ko nta n'umwe muri abo ngabo ukorera. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Mureke niba turirimbe kugira ngo icyubahiro cy'Imana kize hano mu isi. Niba tubwirize kugira ngo icyubahiro cy'Imana kigaragare hano mu isi. Ibyo dukora byose, niba wicaza abantu, ntubicaze kubera yuko ujya uhagarara hariya ukaberwa kubera ko ufite ubushobozi bwo guhinduranya imyenda buri cyumweru. Hari abantu bajya mu kazi ka protokole kubera ko bazi ko bateye neza mu buryo bugaragara, kubera ko bazi ko bashobora kuba bafite ubushobozi bwo guhindura imyenda buri munsi kugira ngo babashe kubabona. Ariko mu by'ukuri niba ubikora impamvu atari urukundo ukunda Kristo, impamvu atari umuhamagaro Imana yaguhamagaye, ingororano zawe warazibonye, ntutegereze izindi ngororano ubwo Kristo azaza gutwara itorero. Twavuga byinshi ariko duhindura impamvu, duhindura uko tubona ibintu, duhindura impamvu idutera gukora ibyo dukora, kuko aho ngaho niho hahishemo iby'ubugingo, aho ngaho niho hahishemo ingororano z'iteka ryose. So rero bene data, birashoboka ko wabitekerezaga cyangwa birashoboka ko wari uri mu kigare, ariko mu byo ukora byose ugire impamvu igutera gukora ibyo ukora. Impamvu niba nziza, n'icyo ukora kizaba cyiza, ndetse n'ingororano uzabona muri icyo kintu kizaba cyiza. Ariko tugarutse mu murimo w'Imana, niba dukora ibyo dukora dukoresheje impano Imana yaduhaye, mureke tubikore kugira ngo icyubahiro kibe cy'Imana. Niba dusenga, ntidusenge kugira ngo abantu batubone, ahubwo dusenge mu rwego rwo gushaka ubusabane n'Imana. Niba tujya mu materaniro, ntitujyemo kugira ngo tunezeze abantu, ntitujyemo kubw'impano Imana yaduhaye, ahubwo tujyemo kubera urukundo dukunda Kristo. Ariko igiteye ubwoba ntabwo ari urukundo dukunda Kristo, ahubwo igiteye ubwoba cyane ni urukundo Kristo yakunze umuntu. Kubera ko nubwo dukunda Kristo, ntacyo twakoze kugira ngo tumukunde, ariko we kugira ngo atwereke urukundo yaritanze ubwe, arapfa apfira ibyaha byacu kugira ngo njye nawe uyu munsi twitwa aba Kristo. So nitumara kubyemera, natwe tugahindukiza umutima, tugahindukiza amaso, tukamukunda, maze impamvu yo gukora ibyo dukora ikaba urukundo tumukunda, ikaba igitsure tumutinya. Ibyo ngibyo bizaduhesha ingororano mu bwami bw'Imana. Icyubahiro kibi cy'Imana, kandi aho muri mwese Imana ikomeze bampera umugisha. Ariko impamvu imwe gusa yaduteye gufata uno mwanya kugira ngo dusangire namwe iri jambo, ni ukugira cyane cyane ducunge, twongere utekereze impamvu igutera kwiga, utekereze impamvu igutera gukora umurimo witiriwe izina ry'Imana ukora, impamvu igutera gukunda uwo ukunda, impamvu igutera gushora imbaraga mu byo ushoyemo imbaraga uyu munsi. Urebe niba iyo mpamvu idapfuye, kubera yuko byanga bikunda amaherezo tuzasarura aho twabibye. Niba dukora kugira ngo abantu batubone, kurebwa kwacu nizo ngororano zacu. Ariko niba dukora kubw'urukundo dukunda Kristo, niba dukora kugira ngo icyubahiro kibi cy'Imana nigaruka nayo ubwayo, kuko yaratubwiye ngo igiye kutwubakira, igiye kudutegurira, igiye kudutunganyiriza aho tuzabana nayo. Ndabifuriza kuzabana n'Imana, ndabifuza kuzabona ingororano za Kristo ubwo azaza gutwara umugeni. Ndabifuriza kuzabana n'abera bose mu bwami bw'Imana. Ndabifuriza kuzabona Eliya, ndabifuza kuzabona sogokuruza w'abizera Abrahamu, ndabifuriza kuzabana n'abera bose mu ijuru. Icyubahiro kibi cy'Imana kandi gukomera no gushyirwa hejuru y'ibyayo none n'iteka ryose. Amen.